Fire TV, me and you now. Do go to subscribe. Fire TV, me and you now. Rubi ruko dukurikira ni wumve inkuru nziza tudasi just weho. Kora like it, kora like, kora share, kora comment. Me and you now, Fire TV. Me and you now. Kora share, naho wahatezerwa. Tashyira ubukwe twaje gutembera mu kanya gato turaza kubereka za Victoria n'ahandi henshi mu mujyi wa Kampala. Ega nago naje igiye nyire ndi kumwe n'abandi bajama, abapapa, abasore, abo bose bakaba baraje gutembera kino gihugu nkuko mubizi turi East Africa. Muri East Africa rero tugomba gutembera kubera yuko turi abanyafrika twese. Nawe nabyo gutangaje cyo dusaba dukoresha amafaranga amwe kandi igihe n'ururimi ruzaba rumwe. Reka mbere kuri uyu nguyu twegeranye watangira wibwira abakurikiye Fire TV. Urakoze cyane, ngiye banyita umusaza Kanani Calixte. Yego. Abandi hano Kampala, ndimo ndareba uko hameze rwose nta kibazo, ndi kumwe n'abahungu bane. Yego, Calixte mbere ko njya ku bandi babanza ukabwira abantu dukurikiye. Ni iwacu isuku, umutekano, ibintu byose. Ariko Kampala ni nziza, wayikoreramo business, wayikoreramo ibintu byinshi bishaka guteza imbere. Okay, none ugereranyije umujyi wa Kigali n'umujyi wa Kampala, biragaragara yuko mu bunini umujyi wa Kampala ukubye cyane umujyi wa Kigali, ariko se ibijyanye n'imibereho mu mujyi wa Kampala ugereranyije n'uburyo imibereho mu mujyi wa Kigali wabigereranya gute? Abantu baratandukanye, ni nkuko wambwira uti umuntu w'Irusizi n'umuntu w'Inyagatare babaho bate n'abanyarwanda, ariko usanga imico itandukanye. Natwe Kampala rwose uko nayibonye, abantu bararya baranywa ahantu hariho hose, nta wijena nta ugira ute. Ushaka gusanga umuntu ari kurya ibiryo biri ku munwa, kwihanagura akabara gushuhuje, nta kibazo kirimo. Ako abanyarwanda uko biza umuco wacu hari igihe rimwe na rimwe umuntu aba afite kwiyubaha, kutarira mu nzira uko abonye n'ibiki byose, ariko abantu ni bamwe, natwe uko tugera ino hari igihe twakira ibyabo bikadufasha. Urakoze cyane, reka twegere umusaza nawe watangira utwibwira kugira ngo abantu badukurikiye bamenye uwo turi kuganira. Nanjye nitwa Habineza Fidele. Yego, nkaba nishimiye ko nageze hano mu mujyi hano Kampala. Nkaba narasanze kandi
tubasha gusabana n'abantu babo kuko turavuga dusa n'abavuga ururimi rumwe. Yego. Ikinyarwanda n'ikigande birakora, n'abanyarwanda tukaba tubijutse, aho tudashoboye kumvikana tubishyiramo n'ako kongereza tukasipikinga nta ubwo rero nkaba nishimiye kuba ngeze i Kampala. Nkaba mbwira abo turi kumwe cyangwa n'abadukurikiye ko Kampala rwose haranejeje, nta bibazo, nta umubano mwiza tuzawuhorane mu Rwanda na Kampala, niko nakwifuza abanyarwanda bakasabana n'abanyarwanda. None ni iki wabwira abantu badukurikiye bakuze bangana nawe, abasaza bakuru kabisa ubona yuko bakuze batajya batembera, bizirikira ahantu hamwe, ababa bari mu mujyi wa Kigali, bari mu byaro bitandukanye by'u Rwanda, ariko batajya batembera? Ni iki wababwira nk'umuntu watembereye amahanga ukagera za Kampala? Icyo nabashishikariza, umuntu ubashije kubona akantu kamutembereza, akaba afite ku gafaranga ajyanye ukarebe no hirya mu bihugu duturanye, kuko nabyo hari ubundi bumenyi tuvoma mu kubana n'abantu, urukundo n'ibindi. Ntabwo rero kwizirika ahantu hamwe ntutembere nabyo hari icyo biba bigufunzeho, kandi ni nawe wifungiranye. Igihe cyose ufite ubushobozi njye numva watembera ukabasha kugera hirya no hino ukareba uko ibyiza biri. Reka tugushimire rero ko wemeye kuganira natwe, twakoze cyane. Murakoze namwe. Reka dushimire kandi namwe mwadukurikiye. Aba ni abantu twasanze, hari n'abandi tugenda tubereka hirya no hino, tugenda kubereka hanze uko byifashe. Kora like, kora like, kora share, kora comment. Nianje nawe Sister TV, nianje nawe. Kotashe kora share, naho wahageze.